Reka tugusuhuze wowe ukomeje gukurikira Akeza TV. Kuri iyi nshuro tugiye kukubwira ku byerekeye zitandukanye zo mu Burusiya, ibyo zigenda zitangaza kuri iyi ntambara iri kubera muri Ukraine, aho Uburusiya bwitoye bugahita buteza intambara muri Ukraine, bugatera icyo gihugu, bukaba buvuga yuko buri kurwanira amahame yabwo kandi bushaka ko abaturage bo muri Donetsk na Luhansk, izo ni intara ziyomoye kuri Ukraine n'ubusanzwe, guhera mu mwaka wa 2014 zamaze kwiyomora kuri Ukraine ngo zigomba kwigenga. Uburusiya bukaba buvuga yuko bushaka ko izo ntara zigenga, kandi bukaba bwaragiye mu bikorwa byo kuzishyigikira kugira ngo zibashe kwigenga zidatezwaho intambara na Ukraine. Mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku maradiyo atandukanye muri kugenda mwumva inkuru zitandukanye, ariko igitangazamakuru wajyaho icyo ari cyo cyose cyangwa se radiyo wajyaho iyo ari yo yose, yaba ari igitangazamakuru cyandika, yaba ari igitangazamakuru gisohora audio, nta gitangazamakuru na kimwe utajyamo ngo usangemo inkuru ya Ukraine ndetse na Russia. Iyi ntambara ikomeje kuraza ishinga bari hirya no hino ku isi, aho ababigorewemo cyane ari inasi za OTAN zo zitakiryama zishaka amakuru ahamye. Ese ikiri mu mutwe wa Vladimir Putin ni ikihe? Ese Vladimir ari gutegura iki? Kubera iki intambara itari kurangira vuba? Kuki atari gukoresha imbaraga z'umurengera kugira ngo intambara irangire vuba? Ibyo ngibyo nibyo bihangayikishije abantu bose, ndetse bahora batekereza ese Uburusiya butekereza iki, ese Uburusiya buzakurikiza iki. Ariko kuri iyi nshuro ntabwo ari ibyo ngibyo tugiye kubabwira, ahubwo tugiye kubabwira ku bindi bisasu karaha butaka Uburusiya bwatangiye gukoresha muri iyi ntambara, aho Minisiteri y'Ingabo mu Burusiya yamaze gutangaza yuko kuri uyu wa 19 yatangiye gukoresha ibisasu cyangwa se misiri zo bita ibyo bita hypersonic kenzal. Ibi bisasu bya hypersonic kenzal birasa mu ntera ya kure, ndetse bishobora gutwarwaho ibisasu by'ubumara cyangwa se ibisasu bisanzwe. Minisiteri y'ingabo mu Burusiya ikaba yavuze yuko yatangiye kubikoresha mu rwego rwo kugira ngo isenye ububiko bw'intwaro bwa Ukraine bwari buri mu burengerazuba, ndetse yarongeye inatangaza ko ku itariki 20 yongeye igatera ikindi gisasu cyo muri ubu bwoko bwa hypersonic kenzar mu majyepfo, aho amakuru avuga yuko gishobora kuba cyaratewe n'indege ya karahabutaka y'iby'intambara ya MiG 31 kugira ngo gisenye ububiko bw'intwaro za Ukraine yahawe n'amahanga, nk'uko Putin aherutse kubirahirira yuko azasenya ndetse akanarimbura umuntu uwo ari we wese wo mu mahanga cyangwa se intwaro zose zizava mu mahanga zitewe inkunga kuri Ukraine kugira ngo izirwanishe. Putin akaba yaravuze yuko batazaborohera cyane, bagomba kubarimbura abo bacanshuro ndetse n'intwaro Ukraine yahawe n'amahanga. Izo ngizo arizo Russia igiye kwitaho cyane, banza kurimbura kugira ngo ibone kurwana n'umwanzi neza imwitegeye. Mu gukoresha ibi bitwaro, Uburusiya gukoresha ibi bitwaro byahise bitera ubwoba ibihugu by'Uburayi, cyane cyane ibihugu bizengurutse cyangwa se byegereye Uburusiya. Kubera iki bagize ubwoba? Ese ibi bitwaro byaba bifite izihe ngufu zirushije izindi misile Uburusiya bwari busanzwe bukoresha busenya ahantu hatandukanye? Icya mbere ni uko izi misile zirirukanka cyane, zigenda zirihuta cyane kurusha umuvuduko w'ijwi. Ni ukuvuga ngo zigenda ishuro eshanu ugereranyije n'ijwi. Ni ukuvuga ngo bigendeye rimwe n'ijwi, icyo gisasu cyakata inshuro eshanu mu nzira ijwi rikiri mu nzira ritaragera iyo rijya. Kandi ikindi, ibi bisasu bifite ubushobozi cyane bwo gukwepa ubwirinzi bw'ikirere, ibyo tuzi nka radari, biriya byuma bireba mu kirere bikareba niba hari ikintu cyaba giciyeho
bira bisasu rero kubako uburyo biba byirukanka cyane gicaho radar nimenye yuko cyanaciye niho hantu abarusi abahereye babyifashisha kandi Vladimir Putin avuga yuko iyari intwaro itagitsindwa kuva uburusi yabgabaho ndetse n'igihe cyose abandi bantu bakomeje kwibaza ese uko ibi bisasu byateye ubwoba abantu benshi uburusiya bwa bufite ibisasu nk'ibi ngibi biba binganiye aha ngaha twagerageje gushaka umuryango cyangwa se abasayantifike b'abanyamerika bibumbiye mu muryango witwa American Federation Scientist bagaragaje yuko ibi bisasu uko byagenda kose uburusiya budafite byinshi bagaragaje yuko uburusiya budafite ibi bisasu byinshi cyane yuko binahenze cyane gukoresha bibiri gusa mu ntambara kuva igihe yatangiriye ndetse n'ukuntu ibagoye cyane aba Federation American Scientist Federation itangaza yuko abarusiya nubwo bari kugenda bigarura uduce tumwe na tumwe two muri Ukraine ariko nabo intambara itaboroheye kuko bamwe muri bo bari gupfa abandi bari gutakaza murare ndetse n'ibikoresho byabo biri kwashirira rero batangaza yuko gukoresha ibi bisasu byabongerera ingufu ariko nabo batakibeshya ngo bakoreshe byinshi kuko bishobora no kubashirana abandi bantu bakomeje kwibaza ese ubundi Burusiya bufite ibisasu biremereye bingahe Nanone twongeye twinjira mu nyandiko z'iki kigo cya American Scientist Federations handitse yuko batubwira yuko ubundi Burusiya bufite warhead cyangwa se imitwe y'ibisasu warhead cyangwa se imitwe y'ibisasu ni ukuvuga ngo ni imitwe ibibitse ubumara bari ubwo bumara ari bwo bubyara iturika rihambaye ni ukuvuga ngo iyo mitwe icomekwa kuri misile runaka noneho ikajugunywa kure n'indege cyangwa se izindi mashini zabigenewe kuzitera yuko ifite uburusiya bufite warhead 5,577 izo nizo warhead uburusiya bufite ariko muri izo ngizo harimo ngizigomba gusenywa zatakaje agaciro nyine zarangije igihe zitabasha gukoreshwa ariko izabasha gukoreshwa kugeza ubu ngubu ni 4,500 nizo zabasha gukoreshwa kugeza ubu ngubu ariko izavuye mu bubiko bwazo ziri ahantu zakoreshwa ni 4,500 4,500 nizo ntwaro Burusiya bufite bwarwanisha igihe icyo ari cyo cyose bwashaka kubikoresha ariko izindi zisigaye ni intwaro noya n'izisigaye gusenywa icyakora izo ntwaro noya zishobora gukoreshwa ku rugamba cyangwa se begeranye izindi zigakoreshwa cyane cyane mu nyanja nk'uko minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Uburusiya ubita Sergei Lavrov abitangaza yuko Uburusiya butazatinya gukoresha intwaro kirimbuzi nihagira umunyaburayi cyangwa se OTAN niramuka yivanze mu ntambara yayo na Ukraine ko bagomba ngo kubareka bakikiranura cyangwa se Uburusiya bukabambura intwaro kandi Vladimir Putin akomeza gutsindagira yuko avuga yuko Ukraine nikomeza kwinangira azayigira intara y'Uburusiya ngayo ngoko ubwoba bukomeje kwiyongera ku Putin nawe akomeje kongera ingufu muri Ukraine kugira ngo ahigarurire vuba areke no gutakaza ingabo ze kandi bivugwa yuko ingabo ze zatangiye gutakaza morale reka tugushimire cyane wowe wakomeje gukurikira Akeza TV aho ukurikirana udushya twinshi twagiye tuberera muri intambara tutigeze tuba mu yindi ntambara iyo ari yo yose ku isi turi kubategurira ikiganiro gikomeye cyane kivuga ese iyi ni intambara yo gutegura intambara ya gatatu y'isi cyangwa se ni itangira ry'intambara ya gatatu y'isi ese yaba yaratangiye ese haba habura iki ese irangwa n'iki ese intambara y'isi irangwa n'iki icyo tugusabye ni ugukora subscription ukajya ukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi kugira ngo iyo nkuru itazagucika aho izakugeraho ahizakugeraho ishyushye cyane kandi inonosoye irimo ubuhanga buhanitse ndetse wumve n'ubusesenguzi bw'abahanga cyangwa se ubusesenguzi bw'aba expert uko bagiye babivugaho.